Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye Mama Ebenezer. Karibu dusenge. Yesu ashimwe. Reka turirimbe umuririmbyi wa 204 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Amen. Reka turirimbe. Dore ibendera ya Yesu iramanitswe, haleluya! Uyaraja uruyatyo ngo atabara, ati: "Yemwe yemwe," ati: "Yemwe, ndaje ndaje, nimukomere, ko ndi hamwe namwe, ninde wabakoraho?" Ati: "Yemwe yemwe," ati: "Yemwe, ndaje ndaje, nimukomere, ko ndi hamwe namwe, ninde wabashobora?" Koko ingabo za Satani zirakomeye, tudafite rero, tudafite Umwami Yesu zaduhindura. Ati: "Yemwe yemwe," ati: "Yemwe, ndaje ndaje, nimukomere, ko ndi hamwe namwe, ninde wabashobora?" Ati: "Yemwe yemwe," ati: "Yemwe, ndaje ndaje, nimukomere, ko ndi hamwe namwe, ninde wabashobora?" Nshuti mwe dukurikire Umucunguzi, haleluya, tumutumbire, twizere ubutwari bwe. Ati rero we, ati: "Yemwe, ndaje ndaje, nimukomere, ndi hamwe namwe, ninde wabashobora?" Ati: "Yemwe, ndaje ndaje," ati: "Yemwe, ndaje ndaje, nimukomere, ko ndi hamwe namwe, ninde wabashobora?" Nubwo intambara turushya, twe gucogora yeye. Wumva impundu ziravuze, aranesheje, haleluya! Ati: "Yemwe, ndaje ndaje, nimukomere, ko ndi hamwe namwe, ninde wabashobora?" Ati: "Yemwe ndamwe," ati: "Yemwe, ndaje ndaje, nimukomere, ko ndi hamwe namwe, ninde wabashobora?" Amen. Zaburi 145, umurongo wa 18 kugera ku wa 19, haravuga ngo: "Uwiteka aba hafi y'abamutakira bose, abamutakira mu by'ukuri bose. Azasohoza ibyo abamwubaha bashaka, kandi azumva gutaka kwabo abakize." Haleluya, Imana ishimwe. Uwiteka aba hafi y'abamutakira bose, abamutakira by'ukuri bose. Azasohoza ibyo abamwubaha bashaka, kandi azumva gutaka kwabo abakize. Amen. Reka dushimire Imana kubw'uyu munsi duhaye, dutere haleluya zirindwi zishimwe. Imana yumve ko tuyishimiye ko tukiriho, Imana yumve ko tuyishimiye ko itubyukije amahoro, Imana yumve ko tuyishimiye ko turi bazima, Imana yumve ko tuyishimiye ko yatunanye n'ibyacu n'abacu, Imana yumve ko tuyishimiye ku byo yakoze, ibyo twamenye n'ibyo tutamenye, ibyo twabonye n'ibyo tutabonye. Imana igenda iturwanira mu mwuka no mu mubiri, mu isi y'umwuka no mu isi y'ibifatika. Umwami ahimbazwe. Rimwe, kabiri, gatatu, dutere haleluya, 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 haleluya. Haleluya, amena. Data, wumve ko tugushimye yuko tubyutse amahoro, turi amahoro n'ibyacu n'abacu. Amena. Ngo Uwiteka aba hafi y'abamutakira. Igitondo, Mwami, turaje nyuma yo kuduha ubuntu bwo kubaho, natwe tukagushimira muri izi haleluya. Twemerere, mwamuganze, uyu munsi uduhaye uwuturindiremo. Uyu munsi wumve gusenga kwa buri wese, umunsi wumve gutaka kwa buri wese. Abamutakira by'ukuri bose azasohoza ibyo bamwubaha bashaka, kandi azumva gutaka kwabo abakize. Turasenze, Mwami, yo sohoza ibyo dushaka. Mwami, hari icyo imitima yacu yifuza, hari ibyo bakwifuza uyu munsi, hari ibyo tukwifuzaho uyu munsi. Buri wese haza kwifuza kwe, haza kwifuza kwe. Mwami, aho kwifuza kwacu ntiguhuye, ariko buri wese icyo yifuza ukimuhe, kuko uri Imana haza kwifuza kwacu, uri Imana isohoza ibyo dushaka. Mwami, turagutakiye uyu munsi, umva gutaka kwacu, umva gutaka kwa buri muntu, umva gutaka kw'abamama, umva gutaka kw'abapapa, umva gutaka kw'abagore, umva gutaka kw'abakobwa, umva gutaka, Mwami, umva gutaka, Yesu, umva gutaka k'umuntu wese. Haleluya. Sohoza ibyo abakubaha bashaka, Mwami, ibyo dushaka, Mwami. Haleluya. Buri wese n'ibyifuzo afite, sohoza, Mwami, bisohoze, sohoza, sohoza, kandi wumve gutaka kwacu. Dukize, dukize, Mwami, dukirize imitima, dukirize amarangamutima, dukirize amaboko, dukirize amaguru, dukirize imitwe, dukirize igihimba, dukirize umwuka, dukize, Mwami, dukize inkozi z'ibibi, dukize abagome, dukize abatwiyoberanyaho, dukize imigambi yose yo mu isi y'umwijima, dukize ibitava ku mwuka w'Imana, dukize gahunda z'umwana w'umuntu, dukize ibibi, dukize, Yesu, kiza amateka yacu, kiza ubuzima bwacu, kiza imyaka yacu yo kubaho, kiza ejo hazaza hacu, Mwami, kiza ingo zacu, Papa, kiza urubyaro rwacu, kiza abana bacu, bakize, bakize, kiza, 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 Yesu umukiza mwiza. Udukize ingeso zatunaniye, ingeso zari zikigenda muri twe, ibyaha byari bikigendamo. Dukize, Mwami, dukize, dukize, Yesu, dukize. Turabigusabye, turakwambaje ngo udukize, turakwambaje ngo twiyereke, turakwambaje ngo tugarukeho, turakwambaje ngo twumve, turakwambaje we Karuhura, turakwambaje Murengezi. Izina ryawe nirishimwe, shyirwa hejuru, Yesu, shyirwa hejuru, shyirwa hejuru, kuko wumva gutaka kwacu maze ukadukiza. Turakubona udukijije, Mwuka Wera w'Imana. Ugumye udukize mu bugingo bwacu, ugumye udukize mu mibiri yacu, ugumye udukize mu mibereho yacu, ugumye udukize ku manywa na nijoro, ugumye udukize hafi na kure, ugumye udukize kuri buri saha y'uyu munsi, ugumye udukize muri ejo hacu hazaza, ugumye udukize n'ibyacu n'abacu, ugumye udukize, Mwami. Urakoze, Yesu, ushimwa, himbazwa. Uwiteka ni mwiza kandi abereye mwiza bamutegereza. Amen, amen. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, wibuke gukora subscribe kandi musangize n'abandi. Gira abantu byukije basenge, bafungure umunwa bisengere, bige gusenga. Shalom, umunsi mwiza.